Reka nongere ngo ikaze kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko aho yumvira cyangwa cy'amagambo aba agize iyo myandiko nagotoranyirije nko kuri uyu munsi naguhitiyemo inkomoko y'imvugo igira iti kami ka muntu ni umutima we. Ndaza no gusoreza ku yindi nkomoko y'imvugo igira iti rubanda ni abahanya, abahanya ni abantu bameze bate. Ntucikwe uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya ikaze kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Kami ka muntu ni umutima we. Uyu mugani bawuca iyo babonye umuntu yiyemeje kwihitiramo icyo bamwe bamubuza, nibwo bagira bati kami ka muntu ni umutima we nimumwihorere. Wakomotse kuri Muhangu wo mu Mvejuru ahoze ari Butare ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro ahasaga umwaka w'1400. Kuri iyo ngoma hariho umugabo witwa Muhangu akaba umupfumu wa Mibambwe Sekarongoro. Muri ubwo bupfumu bwe yari afite n'ubutoni bwinshi kuri shebuja. Bukeye umwe mu bagore ba Mibambwe asama inda, imaze gukura Mibambwe ategeka abapfumu be kumushakira aho umugore we akwiye kuzabyarira. Abapfumu bajyana imbuto y'uwo mugore bararagura. Abenshi bemeza ko akwiye kubyarira mu Cyambwe ahoze ari Gitarama. Muhangu wenyine yemeza ko akwiye kubyarira mu Bitagata bya Muganza ahahoze n'ubundi ari muri Gitarama. Bavuye mu Rugishiro aho abapfumu bateranira baragura, baza kuvuga uburyo Imana zeze. Bageze kuri Mibambwe bati twese twemeje ko umugore wawe akwiriye kuzabyarira mu Cyambwe, kereka Muhangu wenyine niwe wereje ko akwiriye kubyarira mu Bitagata bya Muganza. Kubera ubutoni bwa Muhangu bituma Mibambwe yemera mu Bitagata bya Muganza. Nuko umugore wa Mibambwe bamwohereza mu Bitagata kwaramirayo. Haciyeho iminsi agiye kunda arananirirwa arapfa. Abapfumu bereje ko yabyarira mu Cyambwe bababoneyeho urwaho rwo kurega Muhangu wabarushaga ubutoni, dore ko nta muhakwa burya ukunda undi. Ni kimwe n'umuvumyi, abavumyi burya barazirana. Babwira Mibambwe bati nta kindi kisha umugore wawe yishwe na Muhangu watumye ajya kwaramira aho atereje. Mibambwe bimujyamo arabyemera, biramubabaza cyane. Inkuru igera kuri Muhangu iwe mu Mvejuru. Abyumvise arahambira nabe n'ibye byose aracika ajya Burundi. Agezeyo akeza umwami waho aramwakira amushyira mu bapfumu be. Muhangu aratona cyane kurusha uko yari ameze mu Rwanda. Ubwo yari afite abana b'abadabagizi mbese b'abatesi kuko bakuriye mu bukire, ariko bagakunda no guhakwa ibwami ntibiyibutse no gusezera ngo batahe. Bukeye Muhangu arabyitegereza asanga abana be ntacyo bazimarira, nibwo abasezereye ubwe barataha. Bamaze gutaha nawe arabakurikira abasanga iwe. Akigerayo arabatumiza ngo baze kumwitaba. Bahageze atumiza abatoni be n'abagaragu be bose baraterana. Ahamagara abana be arababwira ati bana banjye, kwikota ibwami si bibi. Ibibi byanyu ni ukutagira icyo mubwira umwami mukimusaba. Ati mubuze akandi kami kadahwanye n'umwami, ariko kakaba ariko gatuma umuntu abana n'umwami neza. Abahungu be n'abagaragu be birabayobera bararebana gusa. Muhangu abonye ko bajumariwe ati dore ako kami gato gashyikiriza umuntu ku mwami ni umutima we. Bose batangarira iryo jambo Muhangu abatunguje. Nuko haciyeho iminsi Muhangu arapfa, abana be basigara muri bwa butoni yabacumbiye. Bukeye mukuru wabo akubaganya umugore w'umwami w'i Burundi baramufata, bimushyira mu makuba arabohwa aranyagwa, byototera n'abarumuna be bose baranyagwa. Abagaragu ba Muhangu bamaze kubibona bibuka rya jambo yasize avuze bati Muhangu yabivuze ukuri koko, kami ka muntu ni umutima we. Yavuze ko umutima w'umuntu ari akami gato umwami akabangikana nako, ariko kakaba ariko gatuma akunda nyirako. Nuko rubanda babisamira hejuru ubwo babona uwiyemeje icyo abandi bamuhinyuriraga bati nimumureke burya kami ka muntu ni umutima we. Kami ka muntu bisobanuye umutima nama, la conscience. Duhindire kuri iyi mvugo igira iti rubanda ni abahanya. Rubanda ni abahanya ni umugani baca iyo bashaka gutsindira umuntu ubugome badasobanuye uwo ari we, nibwo bagira bati rubanda ni abahanya.
wakomotse ku muja wa Mibambwe Sekarongoro witwaga Nyirabihanya mukabu yoyo w'Inyarusave kwitaba rya Bugoba irukoma aho zari gitarama asaga umwaka w'igihumbi na magana ane. Ku ngoma ya Mibambwe hariho umugabo buyoyo sekuru wa Bunyereri bwa Muhozi mu gishubi cya Muganza akaba umunyamuhango mu ntarindwa z'ibwami. Aho rero apfiriye asiga umugore we Nyirabihanya n'abana be bari mu muryango ukomeye cyane. Nuko buyoyo amaze gupfa umugore we Nyirabihanya ajya kumubikira Mibambwe mu ruhango rwa Kanyinya na Remera. Mibambwe amaze kubyumva abaza Nyirabihanya ubwoko bwe. Undi ati ndi umuzigabakazi. Mibambwe yumvise ko Nyirabihanya ari ubwoko bwiza arishima. Urukundo rumutegeka kumugira umubambuzi wo gucunda kuko abazigaba ari abase b'abasindi aribo banyiginya. Ubwo Nyirabihanya ahabwa umuhango wo kubambura nk'uko abandi bagore b'abazigaba n'abageserakazi aribo babamburaga bacunda. Nyirabihanya amaze guhabwa uwo muhango ashaka ubushuti kuri Mukamibambwe witwaga Nyirahondi Hondi ndetse baranywana dore ko mbere n'abagore burya banywanaga. Bimaze iminsi Mibambwe aciteka ati umuntu muto wese umaze guca akenge muciriye mu karambo ka Rukore. Ubwo abato bose bajyanwa mu karambo ka Rukore na bene Nyirabihanya batatu bato bajyana n'abandi basore. Haciyeho iminsi Nyirabihanya ajya gusura abo bana be agira ngo anabonereho urwaho rwo kwimenyereza agahima ka Mibambwe na nyina Matama wari wararambagijwe mu bwiru ibuha muri Tanzania. Nuko Nyirabihanya amaze gutirimukaho abanzi be bamurega kuri Nyirabuja Nyirahondi bavuga ko yagiye gukeza mukeba we Matama. Aho Nyirabihanya ahindukiriye avuye mu karambo ageze mu ruhango kwa Mibambwe Nyirahondi Hondi aramutumiza ngo amwitabe. Agitunguka Nyirahondi aramubwira ati ntuzongere kugeraho ndi uzagume mu karambo. Nyirabihanya amaze kubyumva atyo ajya kumenyesha Mibambwe ko yaciwe mu rugo. Mibambwe aramuseka ati mbese baketse ko Nyirahondi ari utegeka urugo rwanjye. Hashize iminsi abana ba Mibambwe na Nyirahondi bavutse impanga aribo Nugenga Imanzi na Rugema Intwaza barapfa. Ubwo igihugu gicika umugongo kubera abo bana b'umwami bavutse impanga bapfiriye rimwe. Nubwo bari bene Mibambwe abanyarwanda bose barabakundaga ku mpamvu z'imico yabo igeretseho no guhaka neza. Nuko muri uwo mubabaro wa Nyirahondi uvanze n'urwango yanze Nyirabihanya amuhimbira ubugome afatanije n'umutoni we witwaga Busanane wahoze ahakanywe na Buyoyo. Batangira gukwiza impuha zigera kuri Mibambwe ngo Rugenga Imanzi na Rugema Intwaza barozwe na Nyirabihanya. Inkuru imaze kugera hose Mibambwe arabirakarira abibaza Nyirahondi ati numvise ngo abana banjye ntibishwe n'urupfu rusanzwe ntiwambwira icyabishe. Nyirahondi aturetse kumbaza nkana se wowe ntukizi. Mibambwe agwa mu kantu. Nyirahondi abonye ko ababaye yuririzamo atese ntuzi ko barozwe na wa mugirwa wawe Nyirabihanya. Mibambwe arinjirwa ahera ko atanga Nyirabihanya n'umuryango we wose atarokoye n'ababana be bagiye mu karambo kwa Gahima na Matama barabica bose umuryango wa Nyirabihanya urarimbuka. Ariko izina rye risigaranwa n'agahwazi kitaba akabita ikiryamo cy'inzovu kari hafi y'urugo rwe yarakagize imbuga bahuriraho imyaka gasigara kitwa Nyirabihanya. Busanane nawe wamureganye na Hondi inshuti za Nyirabihanya zimubekera kuri Mibambwe ngo niwe wamuroze umusonga. Baramutanga arapfa. Harapfada aho yari atuye kuri Buguri hasigara hitwa ku Kabusanane. Nuko kuva ubwo uwo bashatse gutsindira ubugome wese nyamara ataburanganwa bakamwita umuhanya nk'aho agirana isano na Nyirabihanya. Biragumya birotota bigeze ubwo bakomatanirije abantu bose muri uyu mugani ucibwa bavuga bati rubanda n'abahanya. Umuhanya ni umuntu w'umugiranabi. Mwakoze rero kubana nanjye kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Nimwibuke gukora subscribe, like, share na comment bigere kuri benshi nabo biyumvire icyanga cy'amagambo mu myandiko inyuranye inyura kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Ciao ciao.